Reka ngusuhuze kandi nkwifuriza ibihe byiza nshuti mukristo muvandimwe. Kuri Philadelphia murabizi ni rya soko ry'ijambo ry'Imana, ubuhamya bwiza ndetse n'ibindi bihimbano by'umwuka biba byaragiye bishyirwa mu bantu b'Imana batandukanye kugira ngo nawe uyu munsi ukurikiye ikiganiro uhembuke kandi Imana ibane nawe. Nk'uko dusanzwe tubigenza rero kuri kamera zacu murabona umutumirwa, reka muhe akanya atwibwire hanyuma tuganire twumve nawe impamba adapfunyikiye uyu munsi. Muraho neza? Muraho. Amakuru? Amakuru ni meza. Mwakwibwira abadukurikiye amazina yawe? Murakoze. Amazina yitwa Bizimungu Pascal. Ndi umuririmbyi muri korali ya SP y'urubyiruko muri ADEPR Irango ku itorero rya kabiri. Nifuje kuza hano kubabwira uburyo nanjye navuye mu buzima nari ndimo, mu ngeso mbi nari ndimo. Murakoze. Wifuje kuza kutubwira uburyo wavuye mu ngeso mbi wari urimo no mu buzima bubi wari urimo, nicyo kikugejeje aha ngaha. Hanyuma reka tutarinjira nyirizina mu buhamya byawe cyangwa se n'ikikuzindiye, tuvuge tuti umurimo w'Imana muri Bugesera umeze gute? Imana iri kuvuga iki muri iyi minsi? Umurimo w'Imana urebye ni umurimo uri kugenda neza cyane. Imana iri kuvugisha abakozi bayo. Mu by'ukuri Imana iri kuvugisha. Ngira ngo rero mwabibonye turi kumwe na Pascal. Pascal ni umuririmbyi akora umurimo w'Imana hariya muri ADEPR Bugesera, akaba ageze hano i Kigali kubw'ishyaka ryo kuza kubwira abantu iby'Imana yakoze kuri we no ko Imana yamukuye mu byaha, Imana ikamurokora cyangwa se Yesu akajya mu mutima we. Uyu munsi akaba yaratangiye no kuririmba ibihangano. Ntabwo ndibuze kuba nka wa mugabo wagiye gutera imfizi hanyuma yahagera akaganira na bene urugo, hakaza undi muntu wihitiraga afite gahunda akavuga ati nimuntize imfizi, hanyuma nawe yajya gusoza ikiganiro ati nyamara nanjye iyo mfizi niyo yangenzaga. Hanyuma watubwiye ko uri umuririmbyi kandi uri umuhanzi. Ntabwo ndibuze gutindira abakunzi ba Philadelphia kugira ngo bumve ku bihangano byawe, kuko ni nacyo cyakuzinduye kugira ngo ibihangano byawe byumvikane, abantu babyumve, babimenye, hanyuma bagusengere, bagushyigikire, indirimbo zibashe gukorwa neza kuko wagiye uzikora mu buryo nakwita arrangement. Jewe nabashije kuzumvaho ni uburyo bwa arrangement, ariko kandi ubutumwa burimo ni ubutumwa bwiza, ni ubutumwa umuntu wese twamushishikariza kumva. Noneho ku buhanga bw'ibyuma badufashe baturebere iyo ndirimbo ya Pascal, hanyuma bayidushyirireho. Turaza kugaruka dusoza n'ikiganiro cyacu twagiranye. Murakoze. Ndabihamya buri Imana ikomeye ifite imbaraga n'ubushobozi. Buri Imana ikomeye niyo mpamvu ntazagira isoni zo kukuvuga. Ndabihamya buri Imana ikomeye ifite imbaraga n'ubushobozi. Buri Imana ikomeye niyo mpamvu ntazagira isoni zo kukuvuga. Bamwe bahisemo kujya gukorera imana z'amahanga, abandi bashyize imbere inda n'ubutunzi byabo, ariko njye nahisemo gukorera Imana yo mu ijuru, kuko nasanze nta gihombo. Bamwe bahisemo kujya gukorera imana z'amahanga, abandi bashyize imbere inda n'ubutunzi byabo, ariko njye nahisemo gukorera Imana yo mu ijuru, kuko nasanze gukorera nta gihombo. Hari benshi batubona ati bariya barayobye, nimubime amatwi kuko nibaza ibyo yadukoreye. Sinzabemana gato kuvuga iby'uwo mwami wo mu ijuru, Kuko nasanze gukora nta gihombo. Hari benshi batubona ati bariya barayobye, nimubime amatwi kuko nibaza ibyo yadukoreye. Sinzahwema na gato kuvuga iby'uwo mwami wo mu ijuru, kuko nasanze gukora nta gihombo. Bamwe bahisemo kujya gukorera imana z'amahanga, abandi bashyize imbere inda n'ubutunzi byabo. Ariko jye nahisemo gukorera Imana yo mu ijuru, kuko nasanze nta gihombo. Bamwe bahisemo kujya gukorera imana z'amahanga, abandi bashyize imbere inda n'ubutunzi byabo. Ariko jye nahisemo gukorera Imana yo mu ijuru, kuko nasanze gukora nta gihombo. Umunezero mu ijuru bwabera tuza batugezeyo, ducanye n'umwami abamarayika badukikije. Tuzaririmba n'indirimbo kitari yumvikana na rimwe, icyo gitaramo cyazabanayo. Mbega umunezero mu ijuru bwabera tuza batugezeyo, ducanye n'umwami abamarayika badukikije. Tuzaririmba n'indirimbo kitari yumvikana na rimwe, icyo gitaramo cyazabanayo. Bamwe bahisemo kujya gukorera imana z'amahanga, abandi bashyize imbere inda n'ubutunzi byabo. Ariko njye nahisemo gukorera Imana yo mu ijuru, kuko nasanze nta gihombo. Bamwe bahisemo kujya gukorera imana z'amahanga, abandi bashyize imbere inda n'ubutunzi byabo. Ariko njye nahisemo gukorera Imana yo mu ijuru, kuko nasanze nta gihombo. Bamwe bahisemo kujya gukorera imana z'amahanga, abandi bashyize imbere inda n'ubutunzi byabo. Ariko njye nahisemo gukorera Imana yo mu ijuru, kuko nasanze nta gihombo. Birangiye ku musozo afata avuga nimero yiwe ya telefone, ndayifata uburyo bushoboka bwose, yayisubiyemo kabiri ndayifata, ndangije ndamuhamagara mubwira icyifuzo cyanjye, arambwira ngo azamfasha. Mu by'ukuri nawe aho ari hose ndamushimiye, ni umukozi w'Imana mwiza, yaramfashije aramfasha mu buryo bushoboka bwose. Bityo ko utumye menya no muri Kigali hano irya mbere nageze, namwe kandi mwamfashije mukimfasha, ndabashimiye ibyishimo. Nasanze mu by'ukuri nigeze gusenga ndavuga ngo Mana uzanyereke umuntu ukorera Imana koko by'ukuri, uzabanyereke abantu bakorera Imana by'ukuri. Ndasenga Imana irambwira ngo hari umuntu uzakuzanira uzakugirira neza. Ndangije ndabyibuka hari korali igeze iwacu, ndabaza mbazamo umuntu ushobora kuba yamufasha bwo kugera aho ngaho, ariko ndimo senga Imana kugira ngo umukozi wayo iravuga ngo ntabwo ari uwo, ati ntabwo ari uwo, ntabwo ari uwo nguwo. Mu by'ukuri naraje uwo muntu maze kumwumva kuri iyo radiyo, araza ambwira amagambo akomeye nta n'ikintu turavugana, kugeza n'uko ayo magambo uwo mukozi w'Imana yayambwiye. Mu by'ukuri yarakoze, ntabwo nabura kumushima, aho ari hose ndamushima, kandi Imana izakomeze kumwagura imuhe n'ubugingo buhoraho. Nifuza nawe munyamakuru turi kumwe hano tuzahure mu gihugu cyo mu ijuru. Yes, ngira ngo rero mwabibonye ko twaganiraga na Pascal, kandi Pascal murumva ko ni umuririmbyi, indirimbo ze mwagiye muzumva, arakeneye kuzamuka, arakeneye gushyigikirwa kugira ngo umurimo w'Imana uri muri we waguke ugere hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Hanyuma Pascal, tugana ku musozo, wabwira abadukurikiye nimero yawe ya telefone. Murakoze. Nimero ya telefone yanjye ni 0790 55 30 81. Yongera ni 0790 55 30 81. Murakoze. Yes, Pascal rero reka tukifurize gusubirana n'Imana mu Bugesera, Imana yongere igendane nawe, kandi twitege ko tuzabona mu minsi iri imbere ibihangano byawe bigenda bitugeraho. Imana niguha amafaranga uzayakoreshe neza, sibyo? Murakoze. Ukoresha indirimbo nziza, uzikore neza, zitugereho, twumve ubutumwa bwiza, ndetse n'abantu bari hirya no hino mu gihugu bumve ubutumwa bwiza. Murakoze. Murakoze cyane.